Muri Burundi Burundi serum barayifunze cyangwa ariho barayifunga ariko biturutse kuki ku mateka yenda gusa na hano ubuyobozi bwaberaho kwirwa gwica abantu mu gitondo bukageza ku mugoroba perezida akifungira na aho yifungiranye nta uzaho aba nta umuvugisha ayo barataba Igenamigambi Dr. Uzeri Ndagijimana yagaragarije inteko rusange y'umutwe w'abadepite k'ingengo y'imari y'igihugu ya 2021-2022 ziyongeraho miliyari zisaga 636 bingana 16.6%. Banyarwanda banyarwandakazi inshuti namwe bakunzi ba Gisovu Kibuye na Gisovu Kibuye Kigali TV mumaze kubyibonera ntibikiri ibanga inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yatewe n'imbeba abadepite baratoroka barahunga barigendera banyarwanda banyarwandakazi nuko mumaze kubibona rwose twabivuze ku imyaka ibiri ishize bigarutseho kuko birakomeye ngira muri kubona muzi ko inama amakwe ibirori iki ubu biremerewe kuba mu gihugu mw'abanyarwanda inteko ishinga amategeko ntiyemerewe guterana ntiyemerewe guhura abadepite babashyize mu myobo barangiza kugira ngo bacikishe amategeko bibe n'amafaranga ya leta bakavuga ngo nibajye ku ikoranabuhanga bakabasomera ibintu barangiza bagasinya ati ibyaciye mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda guverinoma inteko ishinga amategeko yabyemeje na guverinoma ubwira byemeje Edouard Sinye ntagasinya ariko nta badepite dufite imyaka ibiri irashize nta baminisitiri dufite imyaka ibiri irashize ibyo mubona ni baringa twarabiberetse uyu munsi rero mfite umukoro ngiye guha bagenzi banjye bo kuri radio Inkingi kuri radio Itahuka kuri radio Urumuri nagira ngo rwose kubera ko muri ku rugamba rwo kurwanya ikibi kubera ko muri ku rugamba rwo gufasha abanyarwanda kugira ngo baharanire demokarasi nifuzaga ko kandi murabizi neza mwese ko inteko ishinga amategeko idaterana itakibaho imyaka ibiri ishize hibaza nti mwese ntago mubibona none se ntago amakuru abageraho none se ko televiziyo y'u Rwanda buri munsi ibyerekana ko inama zose ziba z'inteko ishinga amategeko ziba ku ikoranabuhanga kuki mutibaza impamvu iyo nteko ishinga amategeko bayigize baringa none se barahagurishije hariya yakoreraga abashinwa barangije kuhagura none se ari umuntu leta y'u Rwanda ifitiye umwenda akaba yavuga ati nimusubira muri inteko ishinga amategeko mugomba kubanza kwinyishyura erega mbona musesengura mbona mutumira abantu b'abahanga mu mategeko muri politike ariko akibaza mbona musimbuka imibereho myiza y'abaturage direct gukorera abaturage ubuvugizi kubaza ahantu no kureba inzego niba muri opposition muvugira ijwi zirwanya ikibi ni ukuvuga ngo muri opposition none se opposition ishobora kurwanya umuntu itazi none se opposition kamemu inteko ishinga amategeko ni irwego rukomeye rw'igihugu rudakora hari byinshi byangirika no kuvuga ngo rwakoze bikacya ku ikoranabuhanga gusa imyaka ibiri igashira kandi ejo bundi baratwetse ngo perezida ngo yari mu nama ngo afungura ngo inama ngo yabarashima mu kirere bakabereka amahugurwa rwose ari kuba bakabereka ko ngo guverineri ngo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yari kumwe n'abagavana n'abanyamahanga babo bakabereka amanama menshi ari kuba ariko intumwa zazo ni za rubanda bakazima ijambo bakazifungirana mu mago yazo dore icyo ni ikimenyetso kindi mbahaye muri ku rugamba cyangwa ntimuri ku rugamba murifuza impinduka mu gihugu cyangwa mwikundira kuvuga gusa ntabwo mwifuza ikintu cyatuma ibyo kuvuga bivaho ni ikibazo nibajije nkahita nsimbukira hari itangazo nabonye ngo ry'imyigaragambyo ngiteganyije ku itariki ya 18 z'ukwa kabiri 2022 ikazabera by'umwihariko ku rwego rw'isi i Buruseli mu Bubiligi ku cyicaro cy'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi nyigarutseho kubera ko titre yayo ibyo izavuga ibyo izabije kurwanya banditseho ngo kurwanya ine dictature ya Paul Kagame ngo na leta ye aho ngo bagiye kureba ngeho leta ubu ngarusona namwe nyomba subize ngira ngo hashize imyaka ibiri mbere ku munsi ku wundi ko iyo leta itabaho isigaye baringa mbihera urugero muri uko igihe batangiza umwaka w'ubucamanza nabakoreye demonstration mbereka ko ibyabaye ari tekinika ko abacamanza b'u Rwanda nafashe imyaka y'ubucamanza yabanje yose nzana n'uriya kandi bose bari muri sare imwe izuzuye bose ariko mwarabyiboneye ko nta mucamanza wari urimo
n'utuntu tw'uduhirimiri bafashe bakora montage bazashyiramo udufoto tw'utwana. Tugere ku nteko ishinga amategeko rero, inteko ishinga amategeko umudepite yakora atakazi katemerewe gusohoka mu nzu ye ngo ajye guhura n'abaturage ahagarariye. Depite ukorera ngo ku ikoranabuhanga gusa udashobora gusohoka iwe ngo ajye guhura n'abaturage ayoboye, udashobora guhura n'abagenzi be bo muri groupe, mu magurupe muzi ko mu nteko habamo amagurupe, badashobora guhura ngo baganire nk'abagize groupe bige ku bibazo runaka abaturage bandikira inteko bayisaba ubufasha. Iyo nteko idashobora guterana, mwarangiza mukajya kuvuga ngo habaho igihugu, habaho leta. Si tuvuge ko Kagame yaburiye irengero da, ibyo ntibibareba. Ariko se izo nzego iyo leta mwamagana iriho, mufite ibimenyetso byerekana ko iyo leta iriho? Idamange muri kuvuga mwashyize ku mutwe w'iyo myigaragambyo yanyu, idamange mu muzi kubera izihe mpamvu? Idamange afunzwe kubera iki? Idamange afunzwe azira ko yavuze ko perezida adahari, yapfuye. Bahise bamutwara, nyamara mbere yaho yavuze ibindi. Nuko kugira ngo nze mbemeze mbatsinde, kuko dukoresha ibimenyetso kuri Gisovu, buri uko ngo bita barafinase Kikofedi, nawe nabonyemo umuvugamo, afungiye iki? Ko atari yavuze ko nta n'ikindi kindi yavuze, kindi yavuze ikibazo cy'ubuyobozi mu Rwanda budahari. Asaba ko haba amaperereza kugira ngo ubwo butegetsi burebe barebe ikibazo kiri muri ubwo butegetsi. Mumushyize mu myigaragambyo yanyu muzamuvuga. Muzavuga ko yazize iki? Niba mumushyize muri mushyire, icyo yazize? Yazize iki? Yazize ibiri bw'irengero rya Paul, anasaba ko ibyo Damage nawe mwashyizemo yasabye. Mureke gukina ku Banyarwanda. Ni amahirwe mwamubonye kubona abantu bashobora guhura nk'amwe umubare nk'uriya ari mwaba 20 mushyiritse ubute, mugashyira ku bwoba, mugahaguruka no kujya kuvuga ibibazo abanyarwanda bafite. Kujya kuvuga ngo Kagame ni umudigitateri byahinduye ikigihe mwatangiriye kuvuga, ndavuga societe civile. Hahindutse iki? Barafina ntafunze, Indamanya ntafunze, Karasira ntafunze. Ibintu bisobanuke rero. Igihe cyose ushaka kuvuga kuri Barafina ukavuga kuri Indamanya, vuga icyo bazira. Nakwishyira amahirwe kwa muri abo hantu ku gisenge cy'isi. Muvuge muti ikibazo gihari mu Rwanda nta buyobozi buhari. Perezida yaburiye irengero, yarabuze abanyarwanda ntibamubona. Niba nahari hari abantu bamufunze ntagaragara, byibuze ni mvuga ko yapfuye da. Mukavuga ko perezida imyaka ibiri ishize ataragaragara. Muribuka ko Louis Michel yaje hano mu Rwanda ajya gusura abaturage bo mu Rwanda, nyamara perezida ntigeze, we ntarakora geste ngo ajye mu baturage bo mu Rwanda. Ariwe perezida, perezida w'u Bufaransa Macron yaje hano mu Rwanda, yagiye gusura bamujyanye ajya gusura abaturage, ahura n'abaturage. Perezida w'u Rwanda aburirwa irengero ntiyaboneka, ntaragenda imbere y'abanyarwanda. Hari benshi baje uriya ngo Louise Mushikiwabo na delegasiyo ye baje mu Rwanda bajya gusura mu rwego rwa francophonie gusura abaturage. Ariko Paul ntarasohoka mu nzu ngo agere imbere y'abaturage na batatu hejuru y'ibyemezo bikarishye ikitwa leta ye cyangwa ikitwaga leta ya Paul Kagame, ibyemezo cyafashe adashobora no gusobanura kuri uwo Paul. Ari hehere rubyiruko, babyeyi, ba mama, ba papa, murumva ikibazo? Kujya kuririmba idamange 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 abasabye iki? Nimuhaguruke mujye kureba mu rugwiro, mukuremo uwo munuko, mukuremo icyo gipfu, mureke ibyo bindi. Stop, stop, aho ngaho murica akazi, muratoba. Mesaje muzamujyanye i Buruseli ni iyihe? Ubutumwa bwa Barafina muzamujyanye niba ugiye kwigaragambiriza, ubutumwa bw'uri kwigaragambiriza yavuze niyo siroga. Kagame yarapfuye, Kagame yarapfuye, Kagame yaburiye irengero. David Ndahiro, niba David nde yaburiye irengero, ninde hagati ye na Kagame wavuze mu by'ukuri, ninde witirira undi? Iyo niyo yakabaye siroga yanyu, mukayinoza mukayigaho. Ariko ibyo bindi ntabwo bishoboka, nta na rimwe bizakirwa, nta na rimwe bizemerwa. Reka da, kubera ko ngaho murica akazi, nta kindi kintu mukora kitari ukudobya no kudobereza abanyarwanda. Urugamba bariho, sibyo? Urugamba abanyarwanda bariho, basekiko bari guterwa ibishinge by'abasazi, bari damandi bari gukorerwa iyicarubozo ni iyi? Ni uko babuze uwabarengera nk'umuyobozi? Mubaveho, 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 mubareke. Twakomeje, turi ku rugamba, turi ku rugamba. Igihugu turimo abanyarwanda ni igihugu kirimo ibibazo, turi mu ntambara itagaragara. Aha n'agatsiko kari kwikeka ibiti n'amabuye ngo ha ngo baraduteye. Ni muri uru rwego muri kubona ayo mafoto y'izo burende n'abasirikare bari kugenda. Ni amafoto afashwe kuri uyu mugoroba mu majyepfo y'u Rwanda. Igihugu kiri mu mahoro, igihugu kiri mu mutekano. Burende mu mihanda, mu mikwabo nijoro. Burende mu mikwabo, mu mihanda nijoro mu gihugu. Icyo gihugu kiri mu mahoro. Amakuru atugera mu cyokoza ava mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Mure, mu murenge wa Mudende, aragira ati bari kubashutsa abasanga butaka bo mu karere kacu, mu murenge wacu, babashukisha 50,000 ngo nibaze bajye guhiga inyamaswa mu ishyamba ngo zikwike izindi. Izina ndaryibagiwe, ntabwo naryanditse. Kandi objectif yo ni ukubajyana ngo bajye kuvumbura inyamaswa y'inkazi, ntabwo ari inyamaswa y'inyamaswa. Gusa ntabwo turayiverifiya neza, ariko yo ni amakuru atugera avuye muri ako gace. Icyo twabahamiriza cyo ni uko uko byagenda kose impinduka igomba kuba kuri bubi, kuri bwiza.
agatsiko kashi ubwoba hakakora ubwo budefile ubwo burende wagafoto yakamena n'undi yabishatse uyu munsi intambara yoroshye mu Rwanda n'abanyarwanda intambara kugabya imana byari bikomeyeho kubera ko nta koranabuhanga ryari rihari nubwo buri umuroberi ko dashaka gutanga amakuru ku buryo bwihuse ngo agere ku musirikare aho ari ku rugamba ariko umunsi birahagije ko buri muntu wese w'umusirikare wabona umusirikare aciye ahangaha ugahita utanga amakuru ndahangaha ku gace kanaka ndabona abasirikare batanu baciye hano bahagera bagafatwa mpiri kuko amakuru yaha batanze urumva ko biroroshye cyane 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 kurusha uko mubitekereza intambara igomba kuba icyo cyo mu cyemezo cyangwa mu cyange kuko icyo twakoze twebwe nk'abasivile twagikoze ariko ubwo ni umutego nta kintu kiba kubifuza kutuganiriza no gutungura ibitekerezo aho muduha amakuru murabizi ni kuri ya nimero akamenyetso ko guteranya 256 76 99 91 1 ni igisobo kibuye na gisobo kibuye Kigali TV turabakunda turi ku rugamba kandi turi kumwe ndashimira cyane kandi abakunzi bacu batubwiye bati gisobo kibuye TV namwe nyaboneka mujye mufata akaruhuko kubera ko za corona zirasaze nagira mbabwire ngo muhumure turi kumwe n'Imana maze iminsi itatu ndwaye corona gusa nagize amahirwe murumva ko ndavuga neza ndagenda neza ba bivara ikoro biratangaje ko nifata kwinshi hari ugira amahirwe ikamufata nk'uko nguko yanyirwaye bantigira ikintwara akagwifata ikabigiye nko mu bihaha yigiye mu bihaha yibikomeye kuko niho yakoze ubundi kwataka ubwo yageze mu bihaha rero ishwanya gusa hari urwara umutwe gusa yumva kwinshi hari umva ingingo zamenetse gusa hatari nigira ntamenye ko ayifite ariyo mpamvu mubona nk'ibihugu byinshi by'i Burayi byakuyeho izo ngamba za corona kubera ko ntawamenya ni nk'ubufindo ni nk'ubufindo bijya reka mwigirizaho nkana hakawigeze bakavuga turayirwaye ati ndayirwaye ati wi bikarangirira aho ngaho twe hano muri Afurika twe tukagira amahirwe ifata bakeya bitavuze ko ntawe yica gusa ntabwo ari ikintu nk'uko mubibona i Burundi Kongo Tanzania Senegal Malawi Mozambique hose ntabambara agapfukamunwa kandi ntabwo bapfa bose mu gihugu gishyire ngiye gusa ikintu nemeza nuko corona ibaho ariko icyo ntemera nyine icyo ku giti cyanjye ni urukingo kuko ntabwo mpamya ko rwari rwakorerwa ubunonoso bari barwigaho neza ngo rusohoke rufite akamaro rwose rwakagombye kubera ko abantu benshi nzi abenshi munsi bayirwaye ni abantu bikingije byibuze bafashe urukingo rumwe hakaba n'abandi bayirwaye batarikingije wareba ukabona nyine ukabona hari uwikingije kandi ukabona yamumenye akaba utarikingije ukabona ntagimumenye cyane ntimukakamuke ntimukagire ubwoba ni urugamba rw'urundi gusa ni bakubwiye ko corona yibaho ambara agapfukamunwa gusa njye urukingo numva njye nzategereza nkabanza kubashoboye yuko rwakoze rumaze kurwigaho neza neza ariko nuko ndi umunyabwoba wenda ubu ngubwo nayirwaye ndategereza kitazongera kungarukaho kandi biri kugenda neza ubwo ndabashimira mwe mwese mwatwifurije ngo kwitwararika ngo tudafatwa na corona ba cetrota gusa biragenda neza nta kibazo muhumure turi kumwe turi ku rugamba ndagushije cyane igisovu kibuye umunyamakuru mwiza cyane rwose ajura nka bose abanyarwanda abanyarwandakazi uwo Vincent Biruta ntago akibundikiriye amagi y'amabuye abundi amagi ntago byaramubuye ahubwo amagi mbabare amagi ntago abundikira amabuye ahubwo amagi abundikira imitororo ni ukuvuga yaragerageje igihe ayo magi aba afite imitororo rero Vincent Biruta uretse no kubundikira umurambo abundikira imitororo ni imitororo y'amagi nyine rero ukuntu imitororo rero inuka nabi ni ukuvuga ngo Kagame amaze kuba umuntu unuka nabi cyane no kumushyingura sinzi ko bizashoboka gisabu kibuye komereza abasawa turi kumwe mu rugendo humura tuhatu utera utena ngo natutera iyindi da kagame ngo bisabu tawe ngo mbonekere iki ngo amagi y'amabuye gisabu hoya kose uri mvuga ushobora kuba wibagiwe abundikiye imitororo y'amagi iri kunuka uzarebe inkoko yamaze guturaga amagi yayo akavanamo abana bazima ibisigaye ari imitororo
Morning, John, John, hari ikintu kinshanze. Ejo saa kumi nahagurutse Kigali. Buri metero 20 hahagaze umupolisi, buri metero 500 ivatiri ya polisi cyangwa moto ya BMW. Ndaza ngera ku Kamonyi. Tukigera ku Kamonyi, umupolisi yanyitambitse ati imodoka yishyire ku ruhande, mba nayashyize. Hari hari n'abandi bantu benshi twese turaparika. Hariya ku Kamonyi ahantu hazwi ku izina ryo ku Masuka, aba haruzuye. Turategereza iminota 30. Tubona hashyize za vatiri za polisi ziza imbere ya perezida ziba ziratambutse, abahise amaveriti amwe acana cyane abari imbere ye, abahise n'izindi modoka harimo cross country y'umukara ziba zirahise delegasiyo zirahise kugera kuri ambiranse na polisi inyuma n'andi maveriti tayari. Abantu twari turi kumwe bati perezida arahise batarahise, ndavuga nti nanjye wasanga ahise koko. Ahise ntangira kujya kuri telefoni cyane ngo nshakishe amakuru kuko niba perezida atambutse akaba avuye mu majyepfo. Byanze bikunze televiziyo y'u Rwanda, byanze bikunze ibindi bitangazamakuru birasobanura ati perezida avuye ahantu aha muri gahunda izi n'izi. Nabuze ikintu na kimwe. Aya mayisanse uwo muntu babwira bakakumva, aya mazutu n'amayisanse ari kumarirwa muri ayo mamodoka yirukanka akanga abantu. Abana b'u Rwanda b'abapolisi banyagirwa ku muhanda ngo barinze umutekano, ngo birigize amakamyo ku ruhande n'amamodoka baradushyira ku ruhande muri buri metero 20 umupolisi. Ibi bintu biri kuzira iki bwana John John? Et on passe à l'Afrique maintenant avec le Rwanda. En effet, le Front patriotique rwandais de Paul Kagame, actuel président du pays, serait selon la presse britannique à l'origine de l'assassinat du président rwandais le 4 avril 1994, l'étincelle qui a déclenché le génocide. Paul Kagame qui était à l'époque et encore actuellement soutenu par la CIA. Spoutnik revient tout de suite sur cette histoire complexe qui mine toujours les relations franco-rwandaises. Dans les titres, le génocide perpétré en 1994 au Rwanda refait l'actualité ce mois-ci avec la parution d'un article du quotidien britannique Guardian intitulé America's Secret Role in the Rwandan Genocide, un papier d'Hélène Epstein, universitaire américaine spécialiste des droits de l'homme et de santé publique, qui a suscité la polémique et soulève des vagues au Rwanda. Alors quelles sont les raisons de cette polémique et que disait réellement l'article? Bonjour Jean-Baptiste Mendès. Bonjour Clément. Alors selon cet article très documenté, le FPR, le Front patriotique rwandais de Paul Kagame, l'actuel président du Rwanda depuis 2000, serait à l'origine de l'assassinat du président rwandais Juvenal Habyarimana le 4 avril 1994, l'étincelle qui a déclenché le génocide. Une thèse qui n'est certes pas nouvelle, mais qui est très bien informée et qui insiste aussi sur les liens entre Washington, la CIA et Paul Kagame. Et donc, au lieu de l'habituelle implication française, ce sont en effet les États-Unis qui sont pointés du doigt dans le rôle sur le déclenchement du génocide rwandais de 1994. Et alors Jean-Baptiste